ici que nous nous définissons comme un pays solution. Ayoué, ngo perezida yabuze oyes perezida buratese n'umwana w'igitamba mvuga none se yashimuswe oyes kandi abasirikare bamurinde se bo baba bagiye hehe none se nimba atari gutyo bimeze Tshisekedi ari hehe ibyo nibaza abantu benshi bakomeje kwibaza gusa ariko nanone bakabyibaza nta gisubizo bafitiye ni mu gihe perezida Tshisekedi ibyo bikomeje kuba mayobera rwose ni mu gihe amaze ibyumweru bigera kuri bitatu perezida Tshisekedi atagaragara mu ruhame ndetse nta nanu namwe agaragara ibi ni ibintu bidasanzwe kuko Tshisekedi afatwa nk'umuntu ugira amagambo ndetse abenshi bamufata nk'umuntu w'umunyamunwa kuba rero amaze igihe kingana gutyo atagaragara ndetse nta kintu na kimwe akora ibi ni ibintu bihita bitangaza benshi ndetse abenshi mu banyekongo bakavuga kuko baba bajya kure abenshi bakaba bavuga ko Tshisekedi perezida wa Congo yaba yarisho cyangwa se yarashimuswe gusa ariko nanone ibyo ni ibintu byo kwitondera kuvuga ngaho nawe nyumvira mu gihe gito perezida Kagame ndaza kumubazanira rwose ubundi azimanire hano muri Congo Kongo igomba gufata u Rwanda uko byagenda kose kandi karagahu kangana kuriye nta n'icyumweru byadutwara kugira ngo tube twagafata ayo ni amagambo yavuzwe na perezida Tshisekedi ndetse kahuragura n'andi menshi cyane abenshi bakabifata nka komedi ibyo yabivugaga buri munsi ndetse akabivuga n'ahari hose ajya atandukanye cyane cyane iyo bakari kumwe na mugenzi we Ndayishimiye Evariste perezida w'igihugu cy'u Burundi uyu akaba yarakunze kugaragara avuga amagambo menshi cyane ajya atandukanye ubu rero ino nkuru ntabwo tuyikoze kubera ko Tshisekedi hari andi magambo nk'ayo ngo yavuze ahubwo iyi nkuru tugiye kuyikora kubera yuko Tshisekedi amaze igihe kinini atakivuga ayo magambo mu by'ukuri ibi ni ibintu bihita biteza ikindi kibazo nanone ku rundi ruhande ko bari bamenyereye amagambo ye nk'ayo ngayo iki ni ikibazo kigaragara rwose uko biri kose s'amahoro amakuru arimo aravugwa ari menshi ndetse irengero rya Tshisekedi rikaba ryabaye amayobera ku bantu benshi bagiye batandukanye ndetse nawe urimo none se waba urimo urabitekereza iki ubu rero ndabizi nawe uri kwibaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye niyo mpamvu itsinda rya Mash Entertainment abanyamakuru bayo batandukanye bahise bafata umwanzuro wo gufata indege ubundi bakerekeza muri Congo ari imirwano irimo irabera ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye kugira ngo bajye kubazanira amakuru rwose ajyanye n'ibyo bintu ni mu gihe rwose hamaze igihe kinini Tshisekedi atagaragara mu ruhame twagiye kugira ngo tubanze twigerere kuri teri tumenye n'uko ibintu byifashe maze tuze tubakorere inkuru nk'iyingiyi mbahaye ikaze muri kumwe nanjye na Resisi wa mucukumbuzi bagezeho ibyo mutari muzi wa wundi ubamenyesha ibyo mugomba kumenya mu gihe rero twari turimo turakusanya amakuru twabajije abantu benshi bagiye batandukanye ku byabijyanye na Tshisekedi gusa ariko abari bari aho ngaho bose batubwiye ko badaheruka kumwumva kuri radio cyangwa se kuba bamubona kuri televiziyo ibyo ni ibintu mu by'ukuri nabo babona ko bidasanzwe ndetse benshi bakaba baratangiye kubyibazaho gusa ariko ikintu gihari cyo kwibaza ni iki ngiki kuba Tshisekedi atakigaragara mu ruhame ibi ntabwo ari ibintu byakibazwaho ahubwo cyagombye kwibazwaho ese ni iki ikintu kiri gutuma atagaragara mu ruhame twifashishije impuguke zigiye zitandukanye maze tubwire yuko mu by'ukuri kuba Tshisekedi atakivuga mu ruhame amagambo menshi ari uko yaba yarigishijwe n'abanyapolitike be bagiye batandukanye maze bakamubwira ko politike itubakwa n'amagambo menshi ahubwo yubakwa n'ibikorwa byinshi aho kugira ngo uvuge menshi wavuga make maze ugakora byinshi ibyo mu by'ukuri ni ibintu byaba byarafashije Tshisekedi kuba yajya avuga makeya gusa ariko nanone ibi ni ibintu byahita bitera ubwoba abandi bantu benshi bagiye batandukanye kuba Tshisekedi atakivuga ibi ni ibintu byateza ikibazo kuko abenshi barimo baribaza icyaba kigiye gukurikiraho gusa ariko nanone icyo ni ikintu kitarimo kiremerwa n'abantu benshi ko Tshisekedi kuba yabacecetse hakaba hari izindi mpamvu zigiye zitandukanye mu gushakisha amakuru tukaba twamenye ko mu by'ukuri perezida wa Congo akunze kwibasirwa n'indwara y'urutirigongo iyi ndwara mu by'ukuri ikaba ikunze gufata abantu badakunze gukora siporo cyangwa se ba bantu bakunda guhora bicaye bari mu kazi runaka mu by'ukuri iyo ndwara akaba ari nayo yamufashe muri iki gihe cyangwa se abenshi bakaba barimo baremeza ko ariyo ndwara yaba yaragiye kwivuriza mu mahanga gusa ariko bikaba byaragizwe ibanga kuko mu by'ukuri Congo iri mu bihe bibi cyane rwose iri mu bihe by'intambara ndetse abenshi
kumenya ko perezida yarwaye. Ibi babifata nk'urwitwazo maze bakaza gucoza intambara kuri perezidansi cyangwa se hakaba haboneka nka kudeta runaka mu buryo bugiye butandukanye. Ibi niyo mpamvu bahisemo kubigira ibanga, gusa ariko nanone hari izindi mpamvu zishingirwaho rwose zerekana neza ko Tshisekedi atakiri mu gihugu cya Congo. Hari ikindi kintu ahugiyemo kandi giteye ubwoba uko byagenda kose. Nk'ibigaragara mu myanya igize ubuyobozi bwa Congo, mu by'ukuri ni ibintu bigaragarira buri wese ko mu by'ukuri hari ikibazo kandi kitoroshye. Mu bigizwe n'abaminisitiri cyangwa se n'ahandi henshi hagiye hatandukanye, abayobozi b'uturere, ab'intara, abo bose bashyirwaho na perezida ndetse n'abandi bashyirwaho na perezida, buri gusanga hari imyanya itarimo abantu. Kandi mu by'ukuri ibyo ni ibintu byagashyizweho na perezida. Mu by'ukuri ibigo byinshi byo muri Congo muri kino gihe nta badirekiteri bifite, ibintu birimo birate z'icyuho mu burezi. Mu by'ukuri ni ibintu bigaragara buri wese ko Tshisekedi perezida wa Congo ko yaba afite ikibazo runaka, kandi icyo kibazo kikaba kitoroshye, ahubwo ari kwibazwa ibibazo byinshi bigiye bitandukanye ndetse hakibazwa n'uburyo ibi bintu bizarangira maze bikaba amayubira. Mu bijyanye n'intambara M23 ndetse n'igihugu cya Congo, iyi n'indi mpamvu igaragaza ko rwose perezida Tshisekedi, perezida wa Congo, atari amahoro ndetse afite ikindi kibazo gikomeye cyane rwose. Ni mu gihe intambara mu by'ukuri harimo haragaragara icyuho cy'itsindwa cy'igisirikare cya FARDC. Mu by'ukuri ibi ni ibintu bitari bisanzwe mu gisirikare cya FARDC, ko mu by'ukuri M23 yarwana imirwano myinshi igiye itandukanye maze yose ikaza kuyitsinda. Ubu icyo nababwira cyo ni uko M23 buri gace kose irimo irarwanira rwose, birimo biraza kurangira ikegukanye. Ibi ni ibintu birimo biratera ubwoba abanyekongo benshi bagiye batandukanye ndetse bakibaza ibigiye gukurikiraho. Dore ko n'abarwanyi ba M23 barimo baremeza ko mu by'ukuri nabo barimo barakomeza bigira imbere, ndetse ko mu minsi mikeya cyane rwose umujyi wa Goma baraza kuhita bawigarurira. Mu by'ukuri perezida Tshisekedi umuntu utajya guripfana, mu by'ukuri akaba yitaga agira icyo avuga ndetse akemera akabeshya ko M23 irimo irakubitwa na FARDC, niyo yaba arimo arabeshya ariko kugira ngo irimo agatima abanyekongo. Ubona ko mu by'ukuri babaswa n'ubunyabwoba, ibintu bikomeje kugorana rwose muri Congo. Mu gihe nagerageza kuganira n'abaturage ndetse n'abanyamakuru bo muri Congo, mu by'ukuri bakaba bambwiye ko bamaze igihe kinini babona ko mu by'ukuri ibintu byose byabaye akaduruvayo, yaba mu burezi, ibibazo bijyanye n'ubuzima, iyicwa ry'abantu rya hato na hato, abanyapolitiki barangije manda zabo ariko bagakomeza bakayobora, ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Mu by'ukuri ibi byose byakagombye gukemurwa na perezida, ariko iki nanone akaba ari ikindi kimenyetso kigaragaza ko mu by'ukuri perezida Tshisekedi, perezida wa Congo, rwose hari ikibazo yaba afite kandi ikibazo kitamworoheye habe na gato. Mu by'ukuri ni ibintu byinshi birimo biribazwa ku irengero rya Tshisekedi, abenshi birimo baribaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse yewe harimo n'abantu barimo baratekereza ibintu rwose ubona ko nta mahirwe byaba bifite yuko byaba kuri perezida uwo ari we wese waba ubarizwa hano kuri iyi si. Harimo abarimo baravuga yuko mu by'ukuri perezida Tshisekedi ashobora kuba yarashimuswe, mu by'ukuri ibintu nawe ubona ko bitashoboka. Abandi nabo bakavuga ko yaba yarakorewe kudeta nyamara bikagirwa ibanga, abandi banyekongo nabo bakajya kure rwose bagakabya, bakavuga ko perezida Tshisekedi yaba yaritebye Imana. Ibi mu by'ukuri ni ibintu abantu benshi bakomeje kwibaza, gusa ariko nanone bakabyibaza nta bisubizo babifitiye. Ni nayo mpamvu rwose twebwe twigireyeyo kugira ngo tubashe kuba twamenya ukuri rwose maze tuze tukubazaniye. Mu by'ukuri mu makuru dufite ni uko perezida Tshisekedi mu by'ukuri ataba yarashimuswe cyangwa se ngo abe yarapfuye, ndetse cyangwa se ngo abe yarahizwe ku butegetsi. Ubu ukuri guhari ni uko perezida Tshisekedi hari ibibazo by'ubuzima yahuye nabyo, ndetse akaba ari byo yagiye kuvurirwa mu mahanga. Ibyo rero akaba ari byo twabwira abantu benshi bibazaga ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse nawe nimba wari ubarimo ndizera ko usobanukiwe neza cyane rwose. Iki kiganiro mukaba mwakiteguriwe ndetse mukaba mukigijweho nanjye na Resisi. Mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza ndetse mukomeza kubana natwe. Imana ibahe umugisha.